Yes, ese nawe wayibonye buriya? Wayibonye iriya moto? Rweza mucyo burya ni imfura kandi nyifata nk'imbehe. Burya uyifite nta burimbabura, burya cana bya buri teka, uzitonda itunze umuryango sipiro. Aha Imana y'u Rwanda itagombe sase, nkunda yuko itagira n'ibindi byo kugira ngo ucunaguzwe cyane. Burya uyiverisa ntajya abura verisoma, abaturage bayikunda cyane. Burya mu Rwanda ni umuryango burya, kandi nkunda wifite, burya iteka akunda kwanda umuryango we ukaguka, kubera ko nta butindi usanga yiyubatse cyane. Uzitegereza urubyiruko itunze, burya i Rwanda sipiro ifite impamvu. Sipiro uyivuga ntayizi neza, burya arayibwirwa kuko atayimenye. Burya iyi moto y'iwacu yaziye igihe, uyicaginga ntibimugora, kandi usanga iteka ahembwa neza. Burya yinjiza amafaranga i Rwanda, dore ko yanasoreye igihugu cyane. Abenshi bavuga ngo umugeni aratashye, bari bataramenya impamvu yayo. Burya muri Irani ntacyo badutwaye tugifite sipiro. Ariko sha sipiro oya, yoruvuza cyuma, iyi ngiyi ni imbehe y'iwacu, uyiriraho ntayinenga. Burya kandi uyisakazwa arayisangizwa. Burya kandi byaba byiza wayiteze ukumva umunyenga wayo muri secousse, usanga nta n'impamvu yo kugira ngo urware umugongo. Amortisseur zayo ni original kubera ko zigenda neza. Sipiro sha, utayizi ahitega agiye i Remera, akifuza kugera i Nyamirambo kubera ko iba yamuryohanye. Burya umunyenga wayo cyane, burya umeze nka za Hyundai za kera, uyigiyemo neza cyane akambara casque yayo, dore ko ifunga n'agashumi cyane. Burya nta mpanuka yateza ngo ugire n'impamvu n'imwe yo kugira ngo usebere i Rwanda. Iyo wayiteze usanga wikamufuye, ubushyuhe ari bwose ku matwi kandi afashe neza. Nkunda burya casque zayo, usanga n'izindi moto zidatinda kugura casque za sipiro. Uzitegereza aho ujya hose udateze burya sipiro burinjije. Wayibonye sha, nta moteri, nta myotsi, nta essence, nta mavuta, kandi ikihuta bidasanzwe kuko umuvuduko wayo uba wuzuye. Usanga nta n'impamvu yo kutagera mu Rwanda ngo ikomeze ihatse ikimbe, ikonderaritse ikimbe. Burya ubyina sipiro usanga bose bamwikiriza. Hamagara sipiro, hamagara sipiro wumva uko bayivuga. Utayizi ntajya amenya kuyivuga neza. Uvuze sipiro, si success, pa promotion. Aya ni amahirwe twahawe n'u Rwanda, Paul Kagame azatugeza ku iterambere. Wayibonye sipiro, utazi ibyayo neza ntajya areba umuvuduko itwariraho, nta nubwo ajya areba uko ugenderaho, ahubwo yitegereza abashoferi bayo, usanga ubwabo ari sexy kubera ko baba bakeye, bambara neza, abamotari basobanutse, abamotari bahuguwe, dore n'amahugurwa ya sipiro aracyakomeza mu Rwanda hose. Urayibona sipiro sha. Ay, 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 ay. Umva vuga o, navuze sa na pa na i, ariko nabagiye kukubwira o original ku bikorwa byose. Uyitwara nayo ubwayo usanga ari original kuko ibyo ikora usanga ari neza cyane. Uyitunze usanga nawe ameze neza, umuryango wiga, abana beza nk'aba, imiryango nk'iyi ugasanga i Rwanda kandi sipiro iracyatera imbere. Uzajye witegereza sipiro umenye iterambere ry'u Rwanda. Urubyiruko ruteye imbere, urubyiruko rukora neza. Burya ijya moto ni umuryango sha, ngaho sipiro sha. Yes. Ebana umujene mukaba mwamwumvise kuri ya mbehe rwose, ya mbehe.